tubahayo bakunzi abakunzi bacu makuru akomeje kugenda agarukwaho makuru bigiye bitandukanye nuko kuri ubu efrne yongeye kureshya paul rusese bagena ese kuri iyi nshuro araza kwiyumvira ni ikibazo gikomeje kugenda kibazwaho na benshi nyuma yo gutangazwa ko pawul ruseseabagina yagiriwe imbabazi na perezida paul kagame nyuma y'irekurwa rya paul ruseseabagina abayobozi b'umutswe wa frn urwanye ubutegetsi bw'u rwanda igice cya jenerali major akizimana ansoane bavuze amagambo yafashwe kongera kumureshya kugira ngo yongere kwifatanya nabo mu mugambi ugamije guhungabanya umusirikano w'u rwanda abakunzi bacu tubaye ikaze gusa icyo musabwa ni uwo ukomeza nko gukora sabusikarayibo ubundi mu mukobwa wa bibiri gatanu twihuse mu itangazo uyu mutwe uheruka gushyira hanze nyuma y'irekurwa rya polo rusesabageni rivuga ko ryashyizweho umukono na Dr inosenti biruka umunyamahanga umunyama wungirije rivuga ko frn yakiranye ibyishimo bikomeye cyane kwirekurwa rya pawul sesabagina wari ufungye ikigali nyuma yo gushimuswa frn ikomeza ivuga ko ishimira abanyarwanda bose baba mu buhungiro ibihugu by'inshuti n'imiryango mpuzamahanga itandukanye bagize uruhare muri iki kibazo kikaba kirangiye paul sesabagina afunguwe bo bemeza ko ari akarengane yakorewe bitewe no kutumva ibintu kimwe n'ubutegetsi bw'u rwanda muri iri tangazo bakunzi bacu efereini yakomeje isaba porosesi abagina n'abandi banyarwanda baba mu mitwe irwanya ubutegetsi bw'u rwanda kudahagarika umuhate wabo mu kurwanya ubutegetsi bw'i kigali ngo kuko hakiri akazi kagomba gukorwa mu rwego rwo konsa igitutu u rwanda rukemura ibiganiro eferein yongeyeho ko igikeneye polo rusesabagena mu rugamba bahanganyemo n'u rwanda kugira ngo urumuri rwo kwishyira ukizana rubashe kumurikira abanyarwanda ku rundi ruhande abahoze mu mutwe wa eferein bakaba bakaza kuwuvamo batashatse ko bashyira amazina yabo bavuga ko polusesi abageni wari usanzwe atera inkunga y'amafaranga watubutse umutwe w'ingabo za efereni kuri ubu abayobozi ba efereni igice cya genera majora kizimana antoinegeva bari mu bibazo by'ubukene bifuza kongera gukorana na we bitewe n'uko bamuziho kugira agatubutse kugira ngo yongere abatere inkunga y'amafaranga nk'uko yabigenzaga ataratabwa muri yombi n'inzego zishinzwe umutekano w'u rwanda ikibazo cyakomeje kugenda kibazwaho na benshi ese azongera kwemera gukorana n'uyu mutwe wahoze bakorana muri efereni ubumwe ese koko bizongera gukunda ni ikibazo gikomeje kunda cibazwaho na benshi mu gihe umutwe wa frn wongeye koreshya paul rusesi bahoze bakorana mu mpuzamashyaka ya mrcd ubumwe aho bari bafite ishami rya gisirikare rya frn bagamije guhungabanya umutekano w'u rwanda he aribazwa niba paul rusesabagina azongera kwishyura muri ibyo bikorwa nyuma yo guhabwa imbabazi na na ekiselensi paul kagame perezida paul kagame amakuru yo kwizerwa dukesha umudipulomate ukora muri ambasade ya yakatsare mu rwanda avuga ko paul rusesabagina yamaze kwihanangiriza n'igihugu icya katari na leta zunze ubumwe za amerika kutongera kwifatanya no gushinga imitwe igamije guhungabanya umutekano w'u rwanda kuko ariyo byatumye u rwanda rushyira imbaraga zo kumuta muri yombi iyi ngo ni imwe mu mpamvu zatumye adahita yurira ngo ahite imwe ihite imwerekeza muri leta zunze ubumwe za amerika ahariwe umuryango we ahubwo akabanza guca mu rugo rwa ambasade wa w'akatari mu rwanda ubu akaba yerekeje mu gihugu cya katari aho azava ajya muri leta zunze ubumwe za amerika icyari kigamijwe kwari ukubanza kugira iyo nama kugira iyo nama paul rusesaba paul rusesaba paul rusesaba akabona gusanga umuryango we muri leta zunze ubumwe za amerika ndetse aya makuru akemeza ko na paulosesabagena yamaze kwemerera ko atazongera kwishora muri ibyo bikorwa bigamije guhungabanya umutekano w'u rwanda murumva yuko ibintu noneho bisa naho bikomeje kuenda bifata indi ntera nyuma yuko frn ikomeje kugenda itangaza ko nayo ubwayo ushaka kuba yakomeje kugenda ifashwa na palosesabagena nyuma yo kurekurwa agahabwa imbabazi nurwanda murumva yuko ibintu bisa naho bikomeje kwenda bifata rero cyakomeje kugenda na nuko byakomeje kugenda bigarukwaho bagena ahorakba yongeye kureswa nabayobozi ba, ba FRN n'ubundi bakorana bavuga ko n'ubundi agomba kubatera inkunga nuko nawe ubwe yakomeje kugenda yihanangirizwa avuga ko igihe cyose angea kafasa uwo mutwe witwaje intwaro n'ubundi ukomeje kugenda

kwihuse n'ubundi ku makuru akomeje kugenda agarukwaho n'ubundi ku nkuru ya rusesabagiriya rusesabagina ni uko abari bafunzwe bashinjwa ibyaha byo kurema umutwe w'inyishyamba no kugaba ibitero by'iterabwoba bagera kuri cumi n'icyenda baherutse guhabwa imbabazi na nyakubahwa perezida paul kagame bagejejwe imutobo kugira bahabwe inyigisho mbere yo gusubizwa mu buzima busanzwe nsabimana kariste uzwi nka sankara ni abagenzi be cumi n'umunani nibo bajyanywe mu kigo cya mutobo gitangirwamo amasomo yo gusubiza mu buzima busanzwe abahoze ari abasirikare mu gihe paul rusesabagina bari muri dosiye imwe igiye kwerekeza muri katare mbere yo gusanga umuryango we muri leta zunze ubumwe za amerika ku wa gatanu tariki ya makumyabiri na kane werurwe nibwo perezida paul kagame yahaye imbabazi imfungwa zirimo rusesabagina nabo bari muri dosiye imwe nyuma yo kwandika basaba imbabazi bahise barekurwa rusesabagina ajyanwa muri ambasade ya katari i kigali mbere yo gufata urugendo urujya muri icyo gihugu aho azava yerekeza muri leta zunze ubumwe za Amerika aho umuryango we uba nsabaimana kalise uzwi nka sankara na bagenzi be bo bahise bajyanwa imutobo guhabwa amasomo mbere yo gusubizwa mu buzima busanzwe kuko bahoze mu nyeshyamba za frn rusesabagina yari abereye umuyobozi mukuru umuyobozi wa komisiyo ushinzwe gusubiza mu buzima busanzwe abavuye mu ku rugerero nyirahaba nyira habineza Valerie yemeje ko nsankara na bagenzi be cumi n'umunani bagejejwe imutobo yabivuze muri aya magambo ati nibyo bagezeyo ejo yavuze ko ari ibisanzwe ko abahoze mu mitwe yitwaje intwaro n'abandi bahoze ari abasirikare ko iyo basoje ibihano byabo mbere yo kwinjira mu buzima busanzwe bagomba kunyura mu ngando ntabwo igihe sankara na bagenzi be bazamara imutobo, kwiramenyekana gusa abanyura muri icyo kigo bakunze kumaramo amezi ari hagati y'atatu n'atandatu umunyamategeko wa rusesabagina muri amerika jean rena grova yabwiye itangazamakuru ko umuryango wa mukuru we ufite amatsiko yo kongera guhura nawe nyuma y'igihe ari muri gereza yagize ati umuryango wa polo sisi wishimiye kwakira amakuru yo kurekurwa kwe bizeye ko kongera guhura nawe vuba jajerena yirinze kuvuga ku gihe umukuru um, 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 wabo azagerera muri leta zunzu ubumwe za amerika nubwo amakuru avuga ko ari vuba cyane rusesebagina na nabagenzi ba mkub bahamijwe ibyaha by'iterabwoba bikomoka biko ku bitero umutwe wa frn wagabye mu bice bitandukanye by'u rwanda agahitana ubuzima bw'abaturage ndetse ibyabo bikangizwa bika rusesebagina yatawe muri yombi muri bibiri na makumyabiri ahanishwa igifungo cy'imyaka makumyabiri mu gihe Nsimana nseimana Sankara wari umuvugizi wa ni we yahanishijwe gufungwa imyaka cumi n'itanu imbabazi bahawe zerekezwa n'abandi n'andi mabwiriza ku buryo uyarenzeho zishobora guteshwa agaciro akajya kurangiza igihano yari yari asigaje murumva yuko ibintu bikunje kugenda bifata indi ntera siti wakunze ibiganiro byacu ndahema kudukwikana uko bwije n'uko bukeye ndabashimiye